se yes, reka nongere mbasuhuze mbifurize kumererwa neza no kugira igitondo kiza muri rusange <gathering> aho muri mukomee kugu ezanetzbiuzindukiye ri gitondoiim amku mensh ubutakbwa ekdemoasi ya bihavugwa uyu munsi navuga yuko amakuru azindutse avugwa ari menshi avugwa ku munsi iwejo nako kandi tujye kuyava imuzi n'imuzingo kugira ngo turebe ukbon'ubundi bikomeje kugenda byitwara hariya ku kibuga cy'imirwano muri repubuliki iharanira demokarasi ya kongo bikomeje kugenda biba ibibazo bikomeye cyane ku ruhande rwa frdc deko icitwa m wbaue giomeekugedacirwanaho ku rwego rwo hejuru ndetse kandi ikaba bivuga yuko ni m mwabanuwe ikomeje kugenda ikoresha imbaraga zayo zose zayo zose mu gushaka n'uundi ibisubizo bigendanye no guhangana n'umwanzi ubwoumwanzi nta wundi ni frdc nizi ko zayo rero nk'uko bikomeje kugenda bigaragara amakuru aragaragaza yuko nibura emu makumyabiri na gatatu mw'abantu umwe

bivugwa hanyuma byose tuve muzingo tumenye uko byifashe n'ubundi gatanu kuri gatanu bikomeje kugenda biba ibazo obikomeye cyane turaza kurebera hamwe rero imirwano izindutse turebere hamwe ibivugwa yuko bigendanyi na operation za m 23 ikomeje kugenda ikora bivugwa yuko hari z'amatekwa nyinshi zikomeje kugenda zifatwa nundi ku ruhande rwa frdc zikomeje kugenda n'ubundi ziyongera muri m makumya hanyuma ibivugwa ko ingabo za sadec ngo zaba zakuye akazo

turaza kwerekeza kuri uyu mugabo bita furekisi antoine kisekedi kirombo uyu mugabo ibimuvugwaho nabyo navuga yuko bimaze kuba byinshi cyane dore ko amakuru rwose agaragaza yuko kisekedi ni umwe mu bagabo bivugwa yuko bakomeje kugira baburirwa irengero ku butaka bwa ngaho nibyo hashize icyumweru ugira ngo ubwo ni icyumweru n'iminsi ibiri aburiwe irengero benshi bavuga ngo ari mu gihugu cy'ububirigi abandi iti ararwaye ari mu buhinde abandi bati indege iparitse buruseli mu buririgi byumvikane ko ari no mu buririgi kuko yajyanye na delegatio y'abantu icumi ariko bose bagahuriza ku kuba rwose nta muntu n'umwe waba warigeze abona kisekedi n'ubundi ari ku butaka cyangwa se indege ye ihaguruka kuri butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo byose turaza kubikomozaho mu by'ukuri turebe uko bikomeje kugenda ibyitwara muri rusange turaza kurebera hamwe ibivugwa n'ubundi mu wa Goma nabyo bikomeje kugenda kugeaiba byinshi ikitwa ubwicanyi ikitwa induru zikomeje kugenda ziba zibanyinshi cyane kugenda bashimangira ko induru zivuga mu oeekugeabashimangirao wa Goma ubwazo zikomeje nundi kugenda ziyongera muri rusange ndetse zikomeje rusane neteueziyongea kubinshi turaza gukomoza kubivugwa kuba rwose uwitwa aniramufoza uyu mugabo nyuma yuko aheruka mu rwanda ndetse akanagirana ibiganiro na perezida wigihugu Rwanda paul kagame si amafoa biravuga ko ngo yabamaze gukurira inzira ku murima the Democratic Republic of Congo ko abasirikare agiye kubavana hariya ndetse ibi bikababanj kubaho iiugu cya repblikaiademorasi ya kong tuzkubiga byose byukuri turebe uko byitwara hariya byose

nyuma yo gutumikira n'ubundi abadutumye tuze turambura byinshi mu bikomeje kugenda bivugwa n'ubundi muri rusange Kon, mahanga, kondo, se, paskwe, nibyo koko nta mpamvu yo kwiruka amahanga ugoza ushaka muganga gakondo igisubizo cyabonetse hano iwacu habonetse muganga gakondo uvura amarozi y'ubwoko bwose uvura indwara zananiranye wabaswe n'ibiyobyabwenge wabaswe no kwikinisha cyangwa se urangiza vuba nawe ngwino rubaga impande inzoka z'ubwoko bwose zirimo nka amibe amarozi y'ubwoko bwose gukongora inyatsi kwirukana za karande akarusho muganga gakondo avura indwara nyinshi zitandukanye ndetse kandi aho waba uri hose ku isi akugezaho imiti ye ndetse kandi akagufasha ku bindi bisobanuro ushaka kuvugana na muganga gakondo ushobora kumwandikira cyangwa se ukamuhamagara kuri zeru karindwi umunani itatu n'umunani itanu karindwi itatu n'umunani kandirega amagara arasesika nta yorwa muganga gakondo yemerewe gukorera hari hose mu gihugu kuko yabihuguriwe kandi abifitiye ubumenyi singaye ngo rero reka nongere mbahereze ikaze ni kubizindutse bivugwa ku kibuga kimerwano muri repubulika iharanira demokrasia ya kongo ndetse binakomeje kugenda bicicikana bicicika narundi sosio atandukanye ariko kandi iki kiganiro amakuru cyacu ngirango musanzwe mubimenyere ko tuza twibanda ku by'umweriko kubituruka ku kibuga kimerwano ariko noneho turaza kwibanda ku bituruka ku kibuga cy'imirwano ariko nanone twifashishe zimwe mu mpuguke zikomeje kugenda zigaragaza byinshi bitandukanye ndetse tunifashishe ibituruka hariya rwose ku maresosio no ku kibuga cy'imirwano by'umwihariko kuri forotirayini ku mirongo y'imbere hari ibihaturuka byose dukomeze kugenda tubikomozaho n'ubundi gatanu kuri gatanu tubaye ikaze haba twumva mu masaha ya mu gitondo haba masaha yigica munsi abatwumva twumva amasaha y'umugoroba mwese tubahereje ikaze rero ni ku biri kuvugwa n'ubundi ku kibuga cy'imirwano muri rebu

yuko m my 2 yamaze kuba ihindura no n'uwundi ingamba zayo ndetse inahindura umuvuno ku bigendanye kurwana na, na frdc muri rusange hanyuma muri aka gace ka news update kauz deteeaduhere n'uundi ku kubigendanye n'ibivugwa ku mfu za zikomeje kugenda zigaragara mu muygoma biravugwa yuko izi mfu zaato nahato zikomeje kugenda zigaragara mu mwabantu mwabanmwe igihano cy'urupfu rwose cyaba kigiye kuba noneho implemented nkuko bikomeza kugira bigaragara kuko umusirikare wa mbere w'umuwazarendu ni we muntu wa mbere ugiye kuba yashyirirwaho mu bikorwa c'intojyano cy'urupfu cyamaze kuba cyemezwa n'ubundi na frex antoine kisekedi kirombo kuko bigaragara yuko kisekedi nyuma yo gusinya iritegeko gemerera umuntu wese ko wakoze igihano cyangwa se icyaha kigomba guhanishwa igihano cya nyuma ubwo ngubwo azajya ahabwa igihano cy'urupfu rero nk'uko bikomeje kugenda n'ubundi bigaragara muri rusange ubu rero biravuga yuko ibintu bikomeje kugenda biba ibibazo bikomeye cyane dore ko uno mugabo bita n'ubundi furegisi andi Kisekedi kiseke kirombo bivugwa yuko igihano agiye guhabwa ari icy'urufu rero nkuko bikomeje yemeye ko kigomba guhabwa abana ba ari igihano cy'urufu nkuko bikomeje kugenda bigaragara muri rusange uno musirikare wa wenda ugiye guhabwa igihano cy'urupfu indi navuga yuko ari news update biravugwa yuko abandi basirikare batatu ba fpr igisembu by'ukuri nabo bakekwaho ibigendanye n'ubwicanyi bw'indengakamera hano mu mujyi wa goma ndetse bakekwaho no kugambanira igihugu aba bombi bagomba n'ubundi kuzikirwa rimwe nk'igi igihano cy'urupfu n'ubundi nyamukuru kigiye kujya gitangwa hano ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo nk'uko rero bikomeje kugenda bigaragara muri rusange ubu rero ku bikomeje kugenda bivugwa bigaragaza yuko nanone ibigendanye n'iki gihano cy'urupfu bidakomeje kugenda bivugwaho rumwe na benshi aho bagaragaza yuko guhabwa igihano cy'urupfu ubwabyo ni kimwe mu bintu bigiye gufata igihugu cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo kigasigaramo abanyapolitiki hafi ya bose kuko nabo bigaragara yuko bazahindukira n'ubundi bakicana rero nk'uko amakuru akomeje kugenda n'ubundi abishimangira muri rusange indi niyuzi apu dede nasoza kuri iyi kano gace navugarutseho ntibivugwa kuri uno mugabo bita pita kirimwami ni guverineri cyangwa se ni umuyobozi w'intara Kivuye amajyaruguru ariko akomeje kugenda avugwaho amakuru y'uko ashobora kweguzwa Yu kubera yu yuko rwose ibigendanye n'umuteka no gucunga umutekano ndetse no gukomeza ibikorwa byo gushaka uko babunga bunga umutekano muri muri no ubwabyo bikomeje kugera bimugora ndetse kandi uko kumugora mumuogom yuko rwose ikitwa M23 bari gushyiramo imbaraga ziri ku rwego rwo hejuru ndetse uno mugabo ashobora kuba yakurwa hano wundi muri rusange ni mugihe kandi amakuru agaragaza yuko nibura m 23 ikomeje kugenda bivugwa yuko urupfu gwa bagabo bombi yaba n'ubundi aba bagiye bakomerekera bikirwa mu mujyi wa guma ahubwo ni abasivire batatu bari bavuye kuri banki akiyongera abandi bari bari kujya muri izo resitora ibi byose bivugwa ko ngo eee makumyabiri na gatatu ngo yaba yubuye umutwe

bikaza gutuma hari bamwe mu basirikare bahatakariza ubuzima ngo iyi na ambiranse yaraye ikoze impanuka ku masaha y'umugoroba dore ko bivuga yiko rwose ngo abari bayirimo bose bashobora kuba n'ubundi bitabye imana rero nk'uko amakuru akomeje kugenda abitangaza izo ni news update z'ibikomeje kugenda bivugwa kugeza uyu munsi cyangwa se muri iki gitondo cy'ukuri tariki cumi n'eshanu nabyo bikomeje kugenda biba byinshi n'ubundi gatanu kuri gatanu reka rwanda twerageze ku byaraye bivugwa kugeza ngo tuze kubona ukuntu tuzindukira n'ubundi mu bizindutse bivugwa tugende ne etapi bayo etapi tugenda tumenya byinshi ku munsi w'ejo zari tariki cumi n'enye ku kwezi kwa kane uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane wari umunsi nanone udasanzwe ku bigendanye n'imirwano kuko nyuma y'iminsi itatu muri repubulika iharanira derukasi ya kongo by'umwihariko hano muri kivu y'amajyaruguru muri teritwari ya masisi hatabera imirwano idasanzwe hongeye kubera imirwano ndetse imbunda zongera kubura imirwano rero hagati y'inyeshyamba za M23 n'ingabo za repubulika iharano ya demokrasi ya kongo zifatanyije wa na wazarend na fdl n'abarundi na uh, sadek y kuvugwa mu cyane hakaza brack ndetse n'izi ngabo za monisco bivugwa yuko mu masaha byibura ya saa sita ndetse no mu masaha y'umugoroba ni ku munsi w'ejo hari ku cyumweru imirwano ikabije yongeye kuba rwose muri ino misozi ikikije saa mu mudugudu wa shasha aka ni agake n'ubundi kari mu nkengero ya saa aho ni muri Gurupama ama n'ubundi ya mumpfunyi mu mfunyiishanga muri tetwari yamasisi frdc nga yarashe ibibombe biremereye kubirindiro by'intare za sarambwe cyangwase ziyshyamba za ku kumusozi wa ndumba ndetse no n'umusozi wa muremure iyi ni imisozi ibiri itandukanye iri muri tetwariya masisi yabereyeho icitwa sharing yo ku rwego rwo hejuru doeko ikitwa frdc barashe ibikompora biremereye cyane kuri birindiro bya M23 ariko icyabaye nuko m eh, makumyabiri na yagufatiye abasirikare ba e fridc ibi bibombe barashe ku byayo kuri enewo zayo bakabishwanyaguza bikiri mu kirere niya tekinoloji nabwabdasa n'uundi bw'izintare za sarambwe bakomeje kugenda bakoresha dereko ibintu no, bikomeje ibiba abibi icyane amakuru rero akomeza kugenda aturuka hariya avuga yuko urujya n'uruza ku muhanda wa Kicanga kicangasake ngo rwabaye ruhagaze nk'uko rero amakuru bamwe mu bantu bakomeje kugira bavugana n'ibitangazamakuru bitandukanye birimo nka kivu moningi posi ibi byabaye ku masaha y'umugoroba gaze byabaye ku masaha y'umugoroba nibwo byakomeje kugenda bivugwa bivugwa yuko rero uyu muhanda wa Kicanga kicangasake urujya n'uruza rutakiri kuba kuko ni eya makumyabiri na gatatu yamaze kuba n'undi iruhagarika muri rusange ku munsi w'ejo wo ku masaha y'umugoroba nibwo yaraye iruhagaritse ndetse kandi uyu mudugudu washasha uherereye muri teritoriye ya masaha sisi waherukagamo imirwano hagati yo kuwa gatanu ushize ubwo ni mu cyumweru gishize ndetse no ku gatandatu kuko naho hongeye kubera imirwano ubu rero bivugaye ko izi ntare za sarambwe cyangwa se ishyamba za emukuriya gatatu zihanganye na faregese mu gihe abo waza arendo bari ku dusozi twa ndumba bakomeje kugenda babakasa mutwe ndetse baba babyara n'undi ibazo bikomeye cyane hagati y'iroza ni nyinshi aya mahuya nga ta duzukomeje kugenzura udusozi turimo twa kabase nambi kiruku ndetse hakaza n'akandi gasozi bita kigonde munanira ndetse na ndumba bivugayo yuko rwose iyi ni imisozi ikomeje kugenda iyoborwa n'izintare za sarambwe rero nkuko bikomeje kugenda bigaragara muri rusange ni mu gihe kandi ingabo za faridese ziri kugenzura agace ka bwera ndetse kandi aka gace kabwira abana bikaba bivugwa yuko bari kukagenzura rimwe ndetse n'utu duce turi mu bice twegere akisiyaminova ndetse bikavugwa yuko ngo icyitwa efaridese ngo baba bari gukoresha amarondo ndetse bakaba bari kuyakoresha mu rwego rwo kugira ngo bashake ukuntu basatira kino gice cya shasha gisanzwe kirimo n'ubundi ibirindiro bya M makumyabiri na gatatu rero nk'uko bikomeje kugenda bigaragara muri rusange gusa izi nyinshi y'amazu ya makumyabiri na gatatu zisanzwe zigenzura aka gace ka shasha bivugwa yuko ngo zashyizemo imbaraga nyinshi kurenza izo bari barashyizemo kugira ngo barebe y'uko n'ubundi bakomeza kugenda bigarura utuduce dutandukanye birumvikana rero nkuko bikomeje kugenda n'ubundi bigaragara muri rusange gusana none ku rundi ruhande amakuru ashimangira yuko m 23 muri kuguhangana kwayo ndetse no gukomeza kurwana bivuwe yuko hari imbaraga ziri gushyirwamo kugira ngo irebe yuko uno mugi wa cyangwa se o ssaki bayigarura ndetse bakakomeza no kugenda bizera umutekano wayo hari bamwe mu bantu baturuka n'undi hariya muri bino bice bya teritwari iya masisi twaze tuganira ku masaha y'umugoroba bakomeza kugenda wenda bakomoza ku bigendanye n'ino mirwano ariko ikintu cyantangaje ni uko bashimagiye ko ino mirwano by'umwihariko iri kuba muri zino akisi muri zino nkengero za akisi ya sake ni imirwano bigaragara yuko icyitwa efaride seburane ntibazababeshye baragaba ibitero n'ibyo ariko kuva ayo makumyabiri na gatatu yazana ino tekinoloji ni kuvuga ati ariko ubundi nta kuntu twafata birabitwara bakoresha bakoresha baturasaho twebwe tugashora amafaranga yacu mu kugura ibitero cyangwa se kugura ibifaro bizafata ibyo bitero byabo bya efaridesi birumvikana ubwo ni ku ruhande rwa emu makumyabiri na gatatu bikabica intege ku rwego rwo hejuru bagashaka ukuntu n'ubundi barya bafata ibyo bibombe bateye tekinoloji ya m 3 ikabimira ibyo byatekerejwe kera mbere yuko twebwe tubitekerezaho ubu rero ikitwa m 3 iyo ni tekinoroji bamaranye amezi hafi agiye gukabaka babiri bakoresha kuko bivuga ko ikitwa frdc bakomeje kugira batera ibitero ndetse uyu munsi atari bwo bibaye kuko n'abayobozi batandukanye rwose bagiye bahamagarwa icyinshi kubera batigeze barwana batigeze barwana ngo babashe gukavaringa icyo gice icyo baziraga nta kindi ni uko iyitwa ayo makumyabiri na gatatu cyangwa se zirundi ntarengwa za bagiye bakagufatira ibibombe barangiza bakabishwanyaguza b’abasirikare ba efuperi bakaza gushiduka bisanze mu mutego kuba ibijyanye no kwinjira ku rugamba barutsinzwe hakiri kare kuko e makumyabiri na gatatu yabarushije imbaraga byabibumbira bishwanyaguza hanyuma yamara kubishwanyaguza bikagaragara yuko ari e makumyabiri na gatatu mu mbaraga zayo si musiga ikomeje kugenda ishyiramo ubwazo zigaragaramo imbaraga zigaragaramo guhangana zigaragaramo ikindi kintu cyo kuvuga ngo turifuza ko abaturage bose ba repubulika iharanira demokarasi ya kongo bishyira bakizana ndetse twamara gufata umujyi wo guhoma tumaze kubumvisha izo nshingiramatwara izo mpinduramutwara kugira ngo tubone yuko twigaba mu bice bitandukanye hanyuma tuzashyira akadomo ku butegetsi bw'igitugu bushyira imbere ibijyanye n'irundabwoko ati nimba ari umukongomane bisobanura ko ari umukongomane ntabwo ari ngo ni umutotsi ni umutwa ni umuhunde ni umunyanya oya igisobanuro cyiza abantu bose banagomba kumva ni uko nyine ubwo ari umukongomani muri rusange ibyo rero ni bimwe mu byakomeje kugenda bitangazwa muri rusange ndetse binagarukwaho ariko kuri uyu mugoroba umuntu bita Lawrence kanyuka yongeye gushimangira yuko nta mikino ndetse asohora rwose itangazo arinyujije ku rukuta rwe rwa ekise uyu mugabo Lawrence kanyuka yongeye kuvuga yuko ino mirwano iri kuba ni imirwano ikomeje kugenda igaragaza ishusho risa nkaho ritandukanye ku bigendanye n'imirwano yabaye mu bihe bitandukanye kuko nanone ni imirwano yitegura akakubwira yuko habayeho kumvikana ku mpande zombi ntabwo ino mirwano ishobora gufata indi ntera kugeza ku rwego uyu munsi iriho atari ko kandi mu gihe ibyo ngibyo bitarabaho turabizi neza ko ubuzima bw'abaturage ubuzima bw'abasivire tugomba kubutabara uko byagenda kose ndetse kandi ikintu gitangaje laurence kanyuka yavuze nuko ubuzima bw'abaturage nubwo bukomeje kugenda bujya mu kaga batajya aho ngaho rwose ngo bicare barebera ahubwo bakwiye gushaka icyo bakora ku bigendanye n'ubundi n'ibivugwa hariya kugira ngo ibintu bikomeze kugenda bigenda neza ikintu rero twamenye ni uko aya makumyabiri na gatatu ubutabazi yagiye ihereza abaturage n'ubundi bw'ibanze bikaza kugaragara yuko abo wazarendo bahindukira inyuma bakajya gufatanya na efuperi ndetse guhungabanya uwo mudendezo ndetse no gutesha agaciro abana bahawe ubwo ndavuga abagiye batabarwa na ewe makumyabiri na gatatu hanyuma wazarenda igasubira inyuma igashaka ukuntu yabahohotera muri rusange ibyo byose ni ibigaragaza yuko icyitwa wazarendo icyitwa efuperi igihe bakiri muri ino ntambora bari kurwana ibintu nta kabuza bizakomeza kugenda biba ibibazo bikomeye cyane rero nk'uko amakuru akomeje kugenda abishimangira n'ubundi gatanu kuri gatanu ubu rero igihari kiri no mu bikomeje kugera bivugwa nk'abantu umwe ni uko icyitwa emu makumyabiri na gatatu ku mugoroba n'ubwo byatangajwe uko bivugwa yuko ingo yaba rwose yari yamaze kugera mu kazi kuko ni emu makumyabiri na gatatu ikomeje kugenda igaragaza yuko amayeri yayo iri kurwanisha muri ino ntambara efari ndetse n'imujya gusesengura mukajya kureba neza muraza gusanga nayo arizo tiriki iri gukoresha hanyuma rwose e makumyabiri na gatatu ikaba ivuga uti ntabwo twari twarakoresheje izo tiriki tubambura bino bice byose ngo namwe muhindukire muzikoreshe mutwambure ibi bice twafashe E M23 bikuri nzira ku murema e frdc rwose batangira kubona yuko amazi atakiriy ayandi ndetse rwose ni e M23 dakinishwa igaragaza e izmbaraga zayo mu mubihe e, bitandukanye 'undi muri rusange ubu igihari kiri hari bikomeje kugenda bivugwa biravugwa yuko e m 23 imbaraga ikomeje e ikomejekugenda ishyiramo bigaragara yuko ni imbaraga zizweho ndetse kandi bigaragara kandibigaragrko nanone ni e M23 yateguye

ngo gikomeze kugera gitanga agasopo igituma gitanga agasopo ni iki rero ni uko bivugwa yuko ibigendanye n'imirwano yabaye ku munsi w'ejo nayo yamaze kugenda ifata indi ntera kugeza ku rwego emu makumyabiri na gatatu yashinjwe kuba yarafatiriwe cyangwa yarafatiriye abakinnyi b'umupira w'amaguru bari bari gukoresha uno muhanda wafunzwe ku munsi w'ejo berekeza mu bice bya Goma mu rwego rwo kugira ngo bakomeze n'undi kugenda bashaka uko bakina shampiyona muri mururira mu gihugu amare nkuko bikomeje kugenda bigaragara muri rusange eya makuru ya gatatu rero ikaba yamaze kuba ihabwa n'ubundi gasopo kuba kimwe cumi n'umwe ishinzwe kuba yarashimuse ni ku munsi wese ibyo nabyo nibwo byabaye n'ubundi muri rusange hanyuma andi makuru agaragaza yuko eya makumyabiri na gatatu mu by'ukuri ibigendanye n'imirwano ikomeje kugenda iba ngo yaba ikomeje kugenda ifata abasirikare baboza arendo abangaba ikabahitana ni mu gihe kandi amakuru agaragaza yuko nibura mu makumyabiri na gatatu ibyo ukora byose mw'abantu mwe bivugaye ko iri kubikora mu nyungu zo kugira ngo itabare abaturage bakomeje kugenda bahura n'uruva gusenya ndetse bahohoterwa n'ubundi muri rusange nk'uko amakuru akomeje kugenda n'ubundi abishimangira agatanu kuri gatanu ubu rero ku kugenda bivugwa wenda reka tubikomereze kuri ino nkuru wenda tunasoza ku ubyo ku mugoroba dukomeze kuri ino nkuru ivugwe yuko ino mirwano yabaye ku mpande zombi yongeye kugaragaza isura ishimangira yuko e makumyabiri na gatatu ibijyanye no gucunga umutekano ibijyanye no gukomeza imbaraga zayo kugira ngo irebe yuko umutekano w'aba baturage by'umwihariko batiwe muri zino nkengero z'umujyogoma bakomeza kugera batabarirwa ubuzima kuko n'abaturage bigaragara ko wazarenda yakomeje akomeje kugenda ibahohotera baza kwiyongeramo abasirikare ba faridese haza kwiyongeramo kuba abaturage nabo ubwabo bivangira ibi byose rero byakomeje kugira bituma icyitwa emu makumyabiri na gatatu gishakisha ibisubizo operasiyo zakozwe ku munsi w'ejo ngira ngo twazikore ku masaha y'umugoroba ubwo ibyavuzwe ku munsi w'ejo ni uko bimeze hanyuma reka twinjire wenda kuri operasiyo zo kuri uyu munsi kuri tariki cumi n'eshanu bivugwe y'uko ko imirwano yazindutse yazindutse n’undi mu kuri z'itariki cumi n'eshanu ahagana ku isaha iyi saa kumi rwose saa kenda zishyira saa kumi aribwo bivuga ko hongeye kumvikana guturika kw'ibibombe ibibombe rero nta handi byaturitse n'ubundi bivuga ko hano muri teritwari masisi hongeye kumvikanamo ibibombe kuri izi cumi n'eshanu benshi bakomeje kwibaza bati ese ibintu biraza kugenda he biraza kugana hehe umusozi wa ndumba umusozi wa muremure ukaza kwiyongera muri kino gice kiri muri kibumba ubwo ngira ngo nimutetware ya nyiragongo nacyo gikomeje kujya cyumvikanamo kurasana kwa hato na hato ariko aho bikomeye biravugwa yuko igice cya mweso karuba ndetse n'uyu muhanda werekeza za mushake bivugwa yuko ari ibice biri kumvikanamo ibibombe bya hato na hato ndetse no kurasana kudasanzwe ndetse amakuru twamaze kuba dukurura biravugwa yuko ibibombe biri kumvikana muri biba bice ni ibibombe biremereye ku rwego rwo hejuru ndetse binavugwa yuko rwose ikitwa M23 icyitwa efarides bakomeje kugira bakoresha ibishoboka byose ngo barebe yuko ubuzima bw'abaturage batuye muri be abice n'ubundi bwatabarwa birumvikana ariko nanone ino mirwano izindutse wenda reka duhere ku gice kimwe ku kindi tugende etapi bayitapi kugira ngo dusobanure neza ukuntu ibintu bimeze reka duhere hano muri bino bice bya kibumba kuko ngira ngo amakuru ya rwose ndi kubona ariho akomeje kugenda aturuka ibi bice bya kibumba biravugwamo ibigendanye n'amakuru rwose akomeje kugenda ashimangira ko m makumyabiri na gatatu izi mbaraga zayo ikomeje kugenda ishyiramo ni imbaraga bishimangira y'uko imirwano izindutse bivuga y'uko ngo se ngo yaba yagabweho n'abasirikare b'abarundi kuko nibo basigaye muri ntara ya nyiragongo muri kino muri netiwari ya nyiragongo bafite ibitwaro bakomeje kugira barasa ibibombe by'ibikompura ubu rero hari kinini mu bikomeje kugira bivugwa biravugwa yuko rwose ibigendanye n'urugamba bikomeje kugira byiyongera ndetse kandi muri urwo rugamba bikavugwa yuko m makumyabiri ibivugwa rwose hano muri bino bice bya kibumba ngo bikomeje kugenda bihengamira kuri m 3 kugira ngo muri zimbaraga zayo zo kurumiza kurwana ndetse guhenga bikavugwa yko e frdc

bakomeje kugira bagaragaza izindi mbaraga zo gushaka ibisubizo by'ukuntu bakomeza kugira bashaka umudendezo ndetse n'umutekano w'abaturage aho ni muri kino gice cya kibumba kibumba navuga yuko ni kimwe mu bice ya makumyabiri na gatatu ihangayemo n'ingabo za tanzania mu byibuke cyane uyu munsi ntabwo zikirimo nta n'uzirengero zizi ingabo za tanzania ku butaka bwa repubulika iharanira na demokarasi ya kongo Nitugaruka hino muri tariki ya rwari n'ubundi uraza gusanga ino agisesake kuva ku kwezi ikwatangira ni accesse yagiye uhura n'ibibazo bitandukanye yagiye uhura no kwimuka kw'abaturage kuko uyu munsi ni accesse iri emput nta muturage n'umwe ushobora kugaragara muri ino accesse kuko byamaze kugaragara yuko ibibombe byarahituye abaturage bababikamo ubwoba abatarubatse n'ubundi byabaye ibyo hanyuma igihari kiri no mu bikomeye cyane bikomeye bikomeye cyane ni uko emu makumyabiri na gatatu iyi mirwano ikomeje kugenda ibera muri teritwari ya masisi bigaragara yuko ari urugamba rukomeje kugenda rugaragaza nanone izindi mbaraga ndetse kandi bigasa nkaho rwose icyitwa emu makumyabiri na gatatu ibintu rwose bikomeje kugenda bivugwa bikomeje kugenda biba ibibazo bikomeye cyane iyi akisesitiro igitumye nk'igaruka ho nta kindi uko nabonye ari kimwe mu bice bivugwa yuko cyaba cyazengukiyemo imirwano ndetse kandi umwe mu baduhereje amakuru avugwa yuko rwose muri biro bice by'uyu muhanda none uturuka za mweso werekeza hano za sake ngo ni umuhanda rwose bigaragara yuko ukomeje kugenda uba ikibazo gikomeye cyane dore ko amakuru aturuka muri biba bice agaragaza yuko emu makumyabiri na gatatu muri izi mbaraga zayo ikomeje kugenda ikoresha ngo bivugwe yuko hari izindi mbaraga simusiga. zikoreshwa ariko zigamije kukuba bashaka ibisubizo hanyuma igihari ino akisesi n'ibyo izirikiwemo guhangana ndetse n'ino mirwano idasanzwe ariko na none ikindi gihari kiri no mu bikomeje kugenda bivugwa ni uko mu makumyabiri na gatatu mw'abantu umwe ikomeje kugenda igaragaza izindi mbaraga ikomeje kugenda ishimangira yuko uru rugamba rukomeje kugenda ruba rukomeje kugenda rubyara urundi rugamba ndetse rugomba kuba hagati y'abasirikare bakuru bakuru rwose bafarigese bashobora kugaba ibitero ndetse n'ababo bakaza kubyicuza n'undi nyuma mu by'ukure nkuko amakuru rero akomeje kugenda abigaragaza n'ubundi aanu kuri atanu burero kimwe bihari ndetse biibikomeje no kugenda bishimangirwa ko uh, izmbaraga za 3 a kwa m2mui teitaiymasisi biaugao musiga kuri siusiga kuiin zitandukanye kuba mwanzurowmazkbufatwa igihe cyose access h ikirimo abasirikare ba emu makumyabiri na gatatu hakiyongeraho bino bice bya karuba ngira ngo nabyo birimo abasirikare ba emu makumyabiri na gatatu birasa nkaho ni emu makumyabiri na gatatu ikiba gufatisha ku rwego rwo hejuru ndetse inagaragaza ko imbaraga zayo bidahindutse nta hantu na hamwe zazigera n'ubundi zijya muri rusange kuko bari gukoresha imbaraga zo murengera ngaya nk'uko rero ni uko byifashe ku mirwano izindutse ivugwa ariko na rw'indi hazindukiye guturika kw'ibibombe kugira ngo wenda byose turaza gukomeza kujya tubigaruka mu masaha ari imbere twerekeze ko uno mugabo bita furegisi andi kwa neke siti uyu mugabo rwose icyumweru kirihiritse n'umunsi umwe bivugwa yuko yaburiwe irengero kuri ubu butaka n'ubundi bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo nk'uko amakuru akomeje kugenda abigaragaza n'ubundi muri rusange amakuru aragaragaza yuko nibura emu makumyabiri na gatatu kuri ibi bitero bikomeje kujyayo bigaragara bishimangirwa ko ni emu makumyabiri na gatatu bivugwa yuko rwose ibigendanye n'ibibombe bikomeje kugira byitura muri iyo bice bikomeje kujya bifata indi ntera ndetse kandi amakuru nanone ashimangira ko ni emu makumyabiri na gatatu muri no mu gihugu amabyiye ibize uwitwa furesi antoine kiseke di kirombo ubwaherukira kwiyamamaza kuyobora iki gihugu ndetse akanashimangira yuko agomba gukoresha ububasha bwose ahabwa n'amategeko ndetse akaba yakora cyangwa se yarimbura n'ubundi nk'uko rero bikomeje kugenda bigaragara ariko nanone bikavugwa yuko uno mutekano w'aba baturage bikomeje kugenda bigaragara yuko hari abatewe ibikomere biri ku rwego rwo hejuru bakabiterwa n'ubundi n'igisirikare cya efakide se bagaterwa n'iyo situwasi yose muri rusange ubu rero igihari Nuko rwose mu makumyabiri na gatatu ikomeje kugenda igaragaza imbaraga zidasanzwe gushaka ibisubizo n’undi muri rusange kisekedi rero ibimuvugwaho nta wundi nuko witwa furegisi antoine kisekedi kirombo bikomeje nawe kugenda bisa nkaho rwose bifata indi ntera dore ko amakuru agaragaza yuko kuri kisekedi imitungo ye ikomeje kugenda n'ubundi isatirwa n'abasirikare batandukanye be furegisi antoine kisekedi ni mu gihe amakuru rwose akomeje kugenda agaragaza yuko gufatwa kw'abo bantu byaba n'ubundi ari nyamirwa n'inkoko bikomeje kugira bigaragara cyakora amakuru agaragaza yuko nibura emu makumyabiri na gatatu muri izi mbaraga zayo ikomeje kugenda igaragaza ubudahangarwa ndetse n'imbaraga zidasanzwe mu gushakisha ibisubizo n'ubundi muri rusange ni emu makumyabiri na gatatu yakomeje kugenda igaragaza ibintu bya sababu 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 ariko uyu munsi rwose ndababwiza ukuri ko icyitwa emu makumyabiri na gatatu icyitwa efaridese guhangana kwabo bisa nk'aho rwose bikomeje kugenda bifata rero indi ntera muri rusange nkuko bikomeje kugenda bivugwa ni mugihe kandi amakuru ashimangira yuko nibura M23 ngo yaba iri gushaka ibisubizo byo kuba umugabo bita itfr Antoine isekdi nyuma yaho akomeje buri rwengero no no muri weekend nibwo bench bari biteze yuko agomba kugira ko ubutaka bwa Republic rebkdemorasi ya kongo ndetse bikaza kurangira atageze nkuko yari yabyemereye Uh, abano baturage n'ubundi biki gihugu cya reb ya kongo kong, ti oneo nzabyereka ubu rero iari kirino mubkomeje kugira bivugwa nuko m 23 izimbaraga zayo ikomeje kugenda shyiramo n'undi muri rusange bisa nkaho ari imbaraga zikomeje kugenda zigaragaza ubudahangarwa bkomecyanbomeye cyane cyane ku rwego rwo hejuru rero nk'uko bikomeje kujyana n'ubundi bigaragara muri rusange mu makumyabiri na gatatu rwose yakomeje kugira ngo ivugwamo cyane muri rino rugamba bivuye yuko ariyo nyir'abayazana w'ibigendanye no kuba rwose ibigendanye n'uwitwa uno mugabo ngira ngo ni laurence kanyuka bino ari gutangazwa ndetse na peta arabisemwa hakiyongeraho kuri runini hakiyongeraho uwitwa pita kiri uyu mugabo ni umwe mu bagabo bivuye yuko hari gushyirwamo akabaraga kugira ngo hashakishwe ikibazo cyangwa se umuti wibaza n'undi bikomeje kugenda bigaragara muri rusange ngahe nguko rero ni uko byifashe mu bikomeje n'undi kugenda bibana ubundi muri rusange hanyuma reka twerekeze mu mujyi wa goma tu ibivugwa mu mujyi wa goma biravugaye ko hazindukiyemo imyigarugambi idasanzwe mu gihe ino myigarugambi izindukiye mu mujyi wa goma bigaragara ko ari mu makumyabiri na gatatu mw'abantu umwe ngo yaba ishaka inzira ibyo byose twakomeje kujya tubivuga mu rwego rwo kugira ngo dukomaze ku nzira nyamukuru ya makumyabiri na gatatu ikomeje kugenda ishaka ni inzira igomba kubakatisha n'ubundi hariya hose bakareba uko ibintu bimeze hanyuma n'ubundi ibintu bigakomeza kugenda n'ubundi bigenda neza muri rusange ubu rero hari kimwe mu bikomeje kugenda bivugwa nuko mu mujyi wa goma abenshi bari guhunga abandi bagashinyiriza bakaba bafitiye nyamuneka ubwicanyi bushobora guhagarara wenda ntawamenya ariko

icyitwa ibino bigendanye n'ibinomirwa niri kubera ku butaka bwa repubulika iharanira imisoro ya kongo bikomeje kujya bifata indi ntera ariko muri uko gufata indi ntera bikavugwa yuko rwose icyitwa emu makumyabiri na gatatu bikomeje kugenda bigorana dore ko n'ubundi ibintu bikomeje kujya n'ubundi biba ibibazo bikomeye cyane muri rusange rero nk'uko amakuru akomeje kugenda abishimangira hanyuma igihari kiri no mu bikomeje kujya bivugwa ni uko emu makumyabiri na gatatu n'ibyo iri gushakisha ibyo bisubizo ariko

tubyere tubana muri byinshi bitandukanye mu makuru atandukanye mu matarafi atandukanye byose rero dukomeze kujya tubana n'ubundi gatanu kuri gatanu muri rusange reka duhure mu kanya kari imbere hari byinshi biba bikomeje kujya bivugwa bigendanye n'imirwano byose turaza gukomeza kujya tubiva emozine n'umuzingo turebe n'ubundi uko byifashe muri rusange hagati aho ngaho gahunda zatwigaga apudete zo zirakomeje reka duhure n'ubundi mu biganiro n'amakuru ari imbere your talk.